Yesu. Kema la sanga ya tomela karasa. Amina, nakuamini Yesu. Katiliba la cross la for glory. Uyu munsi wano nubona ikiganza cy'Imana ku buzima bwawe. Ubone kugirirwa neza kw'Imana mu buzima bwawe. Ubone ubwema wa Mungu kwa maisha. Imana igenderera ubuzima bwawe uyu munsi wano. Intego y'igitaramo ni iyo. Nuko ijambo ry'Imana sinza kureba n'igitsure. Ndumunyembabazi sinzarakara iteka. Garuka. Garuka. We usubira inyuma we garuka. Sama ma. Azimwa. Bara bana kituba basikuru bose. Izina rya Yesu Kristo mwana w'Imana. Hello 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 hello. Hello hello hello. Jure la kasi la gloire la gloire. Hello.
turambirwa n'igitaramo mana yaje ariko tuge turambirwa n'igitaramo We'll be right back.
Sema eme. Nti mwemurese kwicara gato. Hallelujah, hallelujah. Imana yakirumva kandi gakora. Asifiwe Yesu Kristo. Numvise ko tugomba gusengera abarwayi bari muri twe. Hello, hello, hello. Jumela kisa la grove la ripur. Abasaza baba batambira hano baza wenda batambuke kugira ngo uyu murongo tusigire abumva bafite intege nke ya z'uburwayi kugira ngo tuze kubakozaho ikiganza tutawakelea mikono kandi ugire kwizera mu izina rya Yesu kandi turaba turimo dutambira Imana tugukozaho ikiganza Twaturi ijambo Imana yashize ku mutima. Hanyuma twinginga Imana ngo ikugirire neza uwe musa. Amen. Amen. Sema amen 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 amen. Titwotera natungana gutya. Atuwezi kukusanyika kiwango. Hanyuma ngo hagire umwe muri twe. Na alafu mmoja wetu. Mwabukeye muhagarare mukwirugwe. Numvishe ko kumwuka anyemeza kubakoza ibiganza. Amehisi kuwawekelea mikono. Na Nimbari nundi nawe uza kubwirwa n'umwuka kwakoze ikiganza abikore na mtu mwingine akiambiwa hivyo na Roho kubikora gusa bora usitende seme eme tupe kubikora gusa usitende kwa kimwe nawe nufe guhagarara gusa na wewe pia usiweze kusimama kure usango wereka abantu kuko haya gaciro icyo ikivuzwe ha ili wewe uweze kuzihirisha kwamba una shida uhagarare mu kwizera mu izina rya Yesu simama kwa imani imana yacu uko yariri n'ubundi kwiye Mungu wetu vile alivyo Mungu ni yule yule Jana hata leo milele habadiliki yeye Mungu wetu Mungu ni ajana oh yeye habadili oh oh Mungu Mungu wetu uko yaririkera yakizaga barwaye Mungu wetu vile alivyo alikuwa akiwaponya wagonjwa wakije wa mudamu wari mu mugongo imyaka 12 alimponya mwanamke yule ambaye alikuwa na mugongo wakije Bartimayo wari impumye alimponya kipofu Yesu ya Lazaro wari utangiye kunuka alimfufua Lazaro wavuye kagakobwa ka Yairo kari kafu alimtibu mtoto wa Yairo Nawe ikugenderera uyu munsi wano. Akutembeleye siku ya leo. Uyu munsi wano ubone kiganza kima. Siku ya leo uweze kuona mkono wako. Uyu munsi wano ubone kugirirwa neza kwa Imana. Siku ya leo uone uwema wako. Yeme, uko mutaye muzakira. Kwa nini hampokei neno hili? Uyu munsi wano ubone kiganza kima na kubuzima bwa. Uweze kuona mkono. Ubone kugirirwa neza kwa Imana mu buzima bwa. Uone uwema wa Mungu kwa maisha. Imana igenderera ubuzima bwa uyu munsi wano. Akutembeleye. Intego y'igitaramo niyo. Lengo la nukubijambo ry'Imana. Nikutanga amaturo nugusengera abarwayi bagakira nugusengera ibihugu bikabona amahoro nuko nugufatwa abantu bagakizwa watu waokoke pi umuntu utarakizwa cyangwa wataye wavuye mu by'Imana agaruke mu izina rya Yesu ameenda uko mbali aweze kuregeya katika ugarukira Imana mu izina rya Yesu uweze kumuregeya Mungu amen sinza kureba ni gitsure Ndumunyemba wasi sizara kariteka garuka sinza kureba nigitsure Ndumunyemba wasi sizara kariteka garuka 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 We usubiri nyuma we garuka Samama azibwa Sinzi ukuntu ntekereje ko ari umuntu urambiwe Sijui vile ninavyo Imani kubabari ikiwa kuna mtu amechoka Mungu Kuko ntuzi Imani igendereye kukugirira neza Kwa sababu ujui ni wakati gani Icho kugira ikintu kiraha inyuma Ungelijua yale yaliyo nyuma Kubgawe Kwa maisha yako Wo kwa mawishuzi cyari gitumyurambirwa Unaweza kusahau. Tadukuri kintu gisanzwe. Tufanye kitu. Nimba dusanzwe soka saa 3. Ikiwa huwa tunarudi saa 3. Tusoka saa 1. Tunaweza kutoka saa 1. Nimba dusoka saa 1 tusoka saa 2. Ikiwa tunatoka saa 1 tunaweza kutoka saa 2. Ikingenze n'ukimana igendereye kigerwa. Ya muhimu ni kwamba kile ambacho Mungu amekusudia kiweze kufikiwa. Ducurangire tube nk'abahimbaza Imana. P
piga keyboard ya maze turambike biganza kuri aba bene data barwaye natuwe wekeleye mikono hawa wagonjwa nimba rero nuhagarariye uwundi ikiwa kuna mtu amemsimamia mwingine kwizera kumurimo imani iliyo ndani yako gukiza uwo nguwe hagarari imponye huyo ambaye kandi nukuri ndavyizeye ko bimana na hayo tunayaamini curanga papa wihuse twe nkabahimbaza imana nakuamini Kuamini Yesu. Asanga la katiliba la krosa la kurgona. Asanga ya tanga la krosa le krosa la ridera. Aiwe da kuzeye Yesu. Da kuise mwalimu. Halo, halo. Kama la kasa. Ayo, da kuise Yesu. Ayo, yo, yo, yo. Da kuise Yesu. Da kuise Yesu. Kilo. Ayo, da kuise Yesu. Mama, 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 mama. Yesu, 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 Yesu
We'll be right back.
gisozi ariko amen ariko yeme ariko tusigaye turambirwa n'igitaramo mana yacu ariko tusigaye turambirwa n'igitaramo We'll be right back.